Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ku munsi umwanzi yabarashe abarimo Faustin Mbundu abaha indake ye. Perezida Paul Kagame yahishuye bimwe mu byaranze urugamba rwo kubohora igihugu, aho yagaragaje ko rimwe abo yakundaga gutuma ku banyamuryango wa FPR Inkotanyi barimo na Faustin Mbundu baje kumubwira iby'urugendo yari yabatumyemo, umwanzi abarasaho urufaya rw'amasasu biremereye biba ngombwa ko abaha indake yabagamo. Ibi umukuru w'igihugu yabigarutseho ku mugoroba ku itariki 24/2024 ubwo yakiraga abagize uruhare mu migendekere myiza y'ibikorwa byo kwiyamamariza kuyobora u Rwanda. Faustin Mbundu ni umwe mu bari ba rwiyemezamirimo bafite ibigo by'ishoramari biri mu bucuruzi butandukanye mu gihugu binyuze mu kigo cya MFK Group Limited yashinze. Iki kigo gikomatanyirije hamwe ibindi by'ishoramari afite birimo Gorilla Safari Limited na Limos Rwanda bitanga serivisi zo gukodesha imodoka, Kaferwa Limited ikora ubucuruzi bw'ikawa na Garden Fresh ikora ubucuruzi bw'imboga ndetse n'imbuto. Ibyo kandi birimo Anko Properties ikora ubucuruzi bw'imitungo itimukanwa, MK Consult itanga ubujyanama mu by'ubucuruzi no gucunga imishinga itandukanye na MFK Investment ikigo gifite imigabane mu bigo by'ubucuruzi bitandukanye. Kugeza ubu Mbundu Faustin abarizwa mu nama z'ubutegetsi z'ibigo birimo Leadership University, KCB Bank Rwanda, MTN Rwanda, Green Hills Academy n'ibindi. Gusa nk'uko Perezida Kagame yabishimangiye, Mbundu Faustin ni umugabo wagize uruhare ruziguye n'urutaziguye mu rugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda. Kagame Paul yahishuye ko ubwo ingabo yarayoboye za APR zari mu birunga, hari abantu yajyaga atuma kujya kuvugana n'abandi hirya no hino hanze y'igihugu barimo na Faustin Mbundu. Ati ni byiza ko abantu nk'aba baba bakiriho. Umunsi umwe Mbundu ati n'abandi bari batumwe na Perezida Paul Kagame bamaze iminsi hanze, Mbundu yazanye n'abandi babiri yari yaratumanywe nabo, maze basanga ingabo mu birunga baje kubwira uwo batumye iby'urugendo rwabo. Perezida Kagame ati badusanga mu birunga aho twari turi, bazamutse umusozi ijoro ryose, nyuma mu gitondo ati bamaze kwinjira aho twari turi, ngira ngo Faustin Mbundu yabyivugira ati umwanzi aturasa ibisasu biremereye tutarabona. Ati byari ibisasu byarashwe n'ingabo za Byarimana, umukuru w'igihugu agakomeza avuga ko abasivili ngo nabuze aho mbashyira. Ati ndanabimukira ati mu ndake yanjye ngo bayimukiremo, ati mu buryo bwo rero kubarinda ngo batagira icyo baba. Gusa icyo gihe byabaye uburyo bwo kwereka izo ntumwa uko ku rugamba ibintu biba byifashe, aho umwanzi yabaga abamereye nabi. Ati n'iby'ibanze nkenerwa ati ntibiboneke uko bikwiye. Ati mbona rero uko mbabwira nti rero nimusubirayo ati n'ahandi mbatuma, ubu mufite inkuru muzabara ati muzabwire ibyo mwasanze hano aturiya musanzu tubasaba ati n'ibindi ati muzabereke icyo gukora. Hagati ariko banavuye ati batanariye ati kuko nta byo kurya twari dufite. Icyo gihe Perezida Kagame yakomeje ababwira ati nujya kubara inkuru ubare iz'ibisasu warashweho, ubare n'inkuru z'inzara wirirwanye, ubereke ko ntacyo wasanze. Uretse Faustin Mbundu wakoze akazi gakomeye cyane mu kubohora igihugu ndetse no gukomeza kucyubaka, Perezida Paul Kagame yashimiye n'abandi bose cyane cyane umuryango wa FPR Inkotanyi bagize uruhare mu bikorwa byo kwiyamamaza ndetse badahwema no guteza imbere igihugu cyabo. Uko bwije nuko bukeye yanashimiye abo muryango we ati abanange bambera akabando, ababana bafite n'inshuti ati bakorana nazo ati zikabatera imbaraga, ati bakadutera imbaraga natwe uko mbashimira, ni nako nshimira izo nshuti zabo ati zibana nabo kandi zikabakomeza. Mu yandi makuru, urujijo ku mishyikirano ya M23 na RDC i Kampala itavugwaho rumwe. Guhera kuri wa 22/24 y'amakuru bitandukanye byatangaje ko i Kampala muri Uganda hari kubera imishyikirano ihuza abahagarariye ubutegetsi bwa RDC ndetse na M23. Ni amakuru umuvugizi wa guverinoma ya RDC Patrick Muyaya yahakaniye ku rubuga nkoranyambaga rwa X, asobanura ko ubutegetsi bw'ibihugu bw'igihugu cyabo budashobora gushyikirana n'abo mu mutwe yise iwiterabwoba. Nubwo Patrick Muyaya yahakanye ayo makuru, bigaragara ko Minisitiri w'Ingabo
n'abahoze b'abasirikare ba RDC Guy Kabombo mu Diamvita tariki ya 18 Nyakanga yahaye abantu batatu icyemezo kibemerera guhagarira guverinoma muri imishyikirano i Kampala mu gihe kimeze kuri 5 muzabikorwa wa gahunda yo gusubiza mu buzima busanzwe abasirikare Profesori Bahala Okwibale Lusheke Jean Bosco Mutwale Malangu Joseph David wo muri Minisiteri y'Ingabo na Okankwa Bukasa Anselme muzabikorwa wungirije wa PDRCSS mu kiganiro n'ibiro ntaramakuru AFP by'Abafaransa umwe mu bayobozi bo muri M23 yemeje ko bari kugirana imishyikirano na guverinoma ya RDC uyu mutwe ubarizwa mu ihuriro AFC Alliance Fleuve Congo yashinzwe na Corneille Nangaa bivugwa ko uhagarariwe i Kampala n'abarimo umuvugizi wabo mu rwego rwa politiki Lawrence Kanyuka umaze imyaka myinshi cyane uhagarariye mu biganiro bya politiki Professeur Bahala yemeje ko ari muri Uganda asobanura ariko ko atagiye gushyikirana na M23 ahubwo ngo we na bagenzi be bagiye kuganira na Uganda uko abana bari barashimuswe n'umutwe witwaje intwaro wa Road Resistance Army bagaruka yagize ati ibintu by'imishyikirano na M23 ntabwo ari ukuri PDRCSS iri mu biganiro na Uganda ku gucyura abana baherutse kurekurwa na Road Resistance Army muri Repubulika Centrafrika ati nibyo umwe mu bayobozi mu biro bya Perezida wa Uganda kuri 22 Nyakanga 24 yemereye ibi biro ntaramakuru ko i Kampala hari intumwa zo ku rwego rwo hejuru za M23 zagiye gushyikirana n'iza DRC icyakoze ngo byari byagizwe ibanga bitewe n'uburemere bw'iyo ngingo yagize ati itsinda ryo ku rwego rwo hejuru rihagarariye guverinoma ya RDC n'irya M23 AFC ari i Kampala mu biganiro byo kugarura amahoro muri RDC bitewe n'ibazo birimo n'imishyikirano ibanga ariko ati birambuye bizatangazwa nyuma ibiganiro byaherukaga mu by'ukuri guhuza izi mpande zombi byabereye i Rwanda muri Angola tariki ya 7/2023 icyo gihe zemeranyije guhagarika imirwano ariko nta musaruro imyanzuro yatanze kuko intambara yaje gukomeza Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni wabayoboye ibiganiro byahuje intumwa za RDC n'iza M23 yagaragaje ko igikwiye kugira ngo intambara ihagarare ari uko impande zombi zasubira mu biganiro zigashakiramo ibisubizo birambye nakwibutsa ko uretse igihugu cy'u Rwanda Kongo ishinja ko gifasha umutwe wa M23 bakunze no gushinja igihe kitari gito ko ingabo za Uganda UPDF ubwo ziri muri Kongo zirwanya umutwe wa ADF ariko bikavuga ko hari abaca ku ruhande bakajya gufasha umutwe wa M23 gukomeza kurwana n'ingabo za leta ya Kongo n'amahuriro bari kumwe harimo iz'u Burundi harimo SADC zituruka muri Malawi ndetse na Tanzania na South Africa gusa ni ibirego ariko Uganda ihakana umunsi ku wundi ni ibirego u Rwanda ruhakana umunsi ku wundi bavuga yuko nta nyungu n'imwe bafite yo kujya kuganira ku butaka bwa Kongo ahubwo u Rwanda rwo rugashinja Kongo ko Kongo igisirikare cyayo giha ubufasha gifatanya mu mirwano barwanamo na M23 harimwe na FDLR rero ikaba yiganjemo abasize bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mwaka w'1994 mu Rwanda.